iradufashije annonciata aka Sister Abra. Yo man. Wakwifata akabivuga nabgariwe. Wakwifata akabivuga nabgariwe. Kugira neza nabyo nukuri nakobisa. Nimusubira mu murima mujye mureka mama wanyu ahinge kugira ngo mubone ibyo murya. Urumva? Ubwo se ko nago nzi guteka. Uzabisabwe imbere n'imigisha itagabanyije. Mwangiriye neza mu buzima bwiza nge n'abana banjye turashima Imana. Ahantu kure itagukura kandi igukereje iragutegera kandi igusekeje uraseka cyane. N'abana banjye turishimye ku buryo mutabyumva. Ubuntu ugira n'urukundo bakwigireho tonto baraka ndagushimira bagiti ndagushimira bagiti ndishimye kuba muje kunsura. Imana izabaha umugisha. Afimagis yankuye mu mwijima ndabashimira mwese ndabashimira. Abampemukiye mwese ndabasengera mugubwe neza imbabazi ku mutima. Ahantu kure itagukura kandi igukereje iragutegera kandi igusekeje uraseka cyane. Ukanezerwa kumvuguwe neza. Ahantu kure itagukura kandi igukereje iragutegera kandi igusekeje uraseka cyane. Ukanezerwa kumvuguwe neza. Ndagushimira wowe mama wanjye mama wa Fioreta ndagukunda cyane. N'abandi mwese mwamfashije kuva ahantu nari ndi mwarakoze cyane. Imana izabaha umugisha. I love you.